Brethren, at the end of this Eucharistic celebration, as other comments will be done in Kinyarwanda, I would like to summarize a little bit what we are going to follow in this key moment. And I remind you that this short episode is what constitutes the official ceremony of closing the diocesan investigation. In front of the altar, you can see the crates which contain 15,000 pages of investigative documents. They will be sent to the Vatican, which will study the file in a careful analysis. And if it pleases to God, the Church will proceed to recognize the holiness of the Rugamba family, who was sought to walk with God and for God. Now, His Eminence the Cardinal Archbishop of Kigali, who is also the chairperson of the Investigation Commission, is going to take the oath and then invites the other officials of the tribunal to take also the oath. Then the report of this last session will be read, signed, and deposited in one of those boxes which will be sealed in front of you. This act will stand for the end of the work of the Diocesan Commission. Chers frères et sœurs, au terme de cette célébration eucharistique, puisque les autres commentaires seront faits à Kinyarwanda, je voudrais résumer un tout petit peu ce que nous allons suivre dans ce moment clé de l'événement qui nous réunit. Et je rappelle donc que c'est cela qui constitue la cérémonie officielle de clôture de l'enquête diocésaine pour la béatification des serviteurs de Dieu de Rugamba. Devant l'autel, vous pouvez voir les caisses qui contiennent 15 000 pages de documents d'enquête. Ils seront envoyés au Vatican qui va étudier le dossier. Et si Dieu le veut, l'Église va procéder à la reconnaissance de la sainteté de la famille Rugamba qui a cherché à cheminer avec Dieu et pour Dieu. Maintenant, Son Éminence Antoine Cardinal Kambanda, archevêque de Kigali, qui est aussi président de la commission d'enquête, va prêter serment et ensuite les autres officiels du tribunal presteront serment. Le procès verbal de cet événement sera ensuite lu et signé, puis il sera déposé dans une des caisses, laquelle sera scellée devant vous. Ceci signifiera la fin du travail de la commission d'enquête diocésaine. Bavandimwe, ku musozo w'iki gitambo cy'Ukaristiya tugiye gukurikirana umuhango nyirizina wo gusoza ku mugaragaro iperereza ryo mu rwego rwa diyosezi ryari rigamije ugushyirwa mu rwego rw'abahire ku bagaragu b'Imana bo mu muryango wa Rugamba. Amasanduku mubona imbere ya ritari arimo impapuro cyangwa amapaji arenga 15,000 by'inyandiko zizigwa zigasuzumwa n'ibiro bya Papa bishinzwe gushishoza ibyo bashyirwa mu bahire n'abatagatifu kugira ngo n'ibimana bishaka Kiliziya izemeza ubutagatifu bw'umuryango washatse kugendana n'Imana no kuberaho Imana. Ubu Karidinali Arikiepiskopi wa Kigali nk'umuyobozi w'urukiko rwakoze iperereza agiye kurahira, hanyuma atumire abo yashinze imirimo muri urwo rukiko ngo nabo bagenze batyo. Inyandiko mvugo y'iki gikorwa irashyirwaho imikono, hanyuma ibikwe muri imwe mu masanduku, irafungirwa imbere yanyu kandi igaterwaho kashe. Ibyo nibyo biraza gusobanura no kugaragaza ko imirimo y'urukiko mu rwego rwa diyosezi ishozwe. Nyiricyubahiro Karidinali, mwakwigira ejuru mukarahira kandi mugatumira n'abo mwashinze imirimo kugenza batyo.
twese tubikurikire twitonze. Ku izina ry'Imana, yewe Karidinali Antoni Kambanda, Archiepiscopi wa Kigali, ushinzwe iperereza ku buzima, ku maritiri n'ibirari by'umaritiri by'abagaragu b'Imana, Sipiriyani na Dafroza Rugamba, na barindwi bo mu muryango wabo, no ku mbuto zituruka mu isengesho ry'ababiyambaje, ndahamya ko nujuje inshingano zanjye mu budahemuka. Ndahiriye kandi gukomeza kubika ibanga ku bijyanye nabyo. Imana ibimfashemo. Mwabyibwirije, mumuhaye amashyi n'impundu, ubagiye gushyira umukono kuri iriya ndahiro amaze gukora. Nyuma yaho rero agiye gutumira abo yashinze imirimo kugira ngo baze nabo bakore indahiro, kandi nubwo bazikora mu Kinyarwanda, izo basinya ziri mu rurimi Vatikani ishobora kumva ku buryo bworoshye atari Ikinyarwanda. Ubu rero ntumiye abashinzwe imirimo bose gutera intambwe kugira ngo barahire. Abashinzwe imirimo nimwegere imbere muhereye ku ntumwa y'umwepiskopi, maze namwe muze mukora ibyo umushumba abasabye. Ku izina ry'Imana Data, twebwe abanyabutumwa mu murimo w'iperereza ku buzima, ku bumaritiri n'ibirari by'ubumaritiri by'abagaragu b'Imana, Sipiriyani na Dafroza Rugamba, na barindwi mu muryango wabo, no ku mbuto zituruka mu isengesho ry'ababiyambaje, turahamya ko twujuje inshingano twahawe mu budahemuka no mu bushishozi.
turahiriye kandi gukomeza kubika ibanga ku bijyanye nabyo. Imana ibidufashemo. Ubu rero mwayibonye ko bose babigiriye hamwe bakaba bagiye gushyira umukono nabo ku ndahiro bamaze kugira. Umudiyakoni arajya abafasha mu kwirinda covid maze bashyire umukono kuri izo ndahiro zabo. Uhagarariye umwepiskopi mu rukiko yavuze indahiro ari kumwe kandi na babiri bari bashinzwe postulation nabo bari mu bamukikije atari abagize urukiko gusa. Korali yadufasha mu ndirimbo ikwiye. muzabona ibibagora bishaka gutambamira urwo rukundo. Murakomeze mutwaze ntabwo nzabana, wa mwanzi w'icyaha ujya ubakurura mu cyaha. Murizirane cyane mumenye kunda y'umwanya wanjye, niba muhina kandi umusanga ntukabikangwe. ujye umpamagara nanjye tujye tujyana, niba ushira imeza zigurura umurimo, niba kandi usanga ari wowe ujye umuhunga, ujye unyamaza mukure nawe uruhu ntumure naratsinze Ubu noneho umwanditsi notaire agiye gusoma inyandiko y'isozwa ry'iperereza mu rwego rwa diyosezi. Edith wakwegera hino.
izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mu mwaka wa Nyagasani w'ibihumbi 2021 kwa 23 Nzeri saa 10 za nimugoroba muri Paruwasi Regina Pacis i Kigali, imbere ya Nyiricyubahiro Karidinali Antoni Kambanda, Arikiepiskopi wa Kigali na Perezida w'inama isoza, n'imbere y'abagize inama y'abepiskopi bo mu Rwanda, hitabye Padiri Yohani Bosco Ntagungira, intumwa y'umwepiskopi, Padiri Martin Uwamungu, umurengezi w'ubutabera, Madame Edita Kayitesi, umwanditsi, Madame Donatira Mukeshimana, umwanditsi wungirije, Bwana Valderi Hagman, postulateur, Bwana Ngarambe Francisco, vice postulateur. Hanyuma Karidinali Antoni Kambanda yemeje ko yujuje mu budahemuka ibyo yarashinzwe, anarahirira kugumana ibanga bijyanye nabyo. Arangije yatumiye abanyabutumwa b'urukiko gukora indahiro nk'iyo. Indahiro zose zirashyirwa ku mugereka w'inyandiko mvugo. Imbere y'imbaga y'Imana yateraniye muri iki gikorwa, inyandiko z'iperereza ryakozwe mu rwego rwa diyoseze mu buzima, ku bumaritiri, ku buzima, ku birari by'ubumaritiri bw'abagaragu b'Imana Cyprien na Daforoza Rugamba n'abana 7 bo mu muryango wabo, no ku mbuto z'isengesho z'ababiyambaje zashyinguwe ku mugaragaro mu masanduku yihariye. Karidinali Antoni Kambanda yansabye nk'umwanditsi gutegura iyi nyandiko mvugo. Murakoze. Ubu noneho bose bagiye gusinya kuri iyi nyandiko y'isozwa, harimo n'abepiskopi bacu, abepiskopi bagize inama nkuru y'abepiskopi Gatolika mu Rwanda, nabo barayishyiraho umukono. Korali iradufasha n'indirimbo nanone ikwiye. Zimbuye icyaha
icyatwa niko yaganyaga ati ndabona akacu kashize mwana w'Imana yaganje abasobanatsi muri cyaharaka araganje bageze kuguru utezirenge ziburwo ubwo yimuri urwahangwa bw'imikuruku urukunda riringa ririkizeho sarakara yaganyizeho ryabona ziganyaga rw'ibumoso abona zitaka mwami w'imbunda arahinguka ngeri bareremba rutijana zikabuha bamarayika n'imana baturunga impande zose uvuga ibigwi abasobanatsi muri cyaharaka araganje mugeze kuguru ngezirenge ziburwo ubwo yimuye urwangwa bw'imikuruku urukunda riringa ririgizweho sarakarama yakoze mu rugara heza impembe z'umukore zirakomana inkuba zikubita birabyicurana nayo ibisagurira ziba n'isenyura inteko y'igihomeke irabihashya abasobanatsi muri cyaharaka araganje bageze kuguru ngezirenge ziburwo ubwo yimuye urwangwa bw'imikuruku urukunda riringa ririgizweho sarakarama amenya bamarayobokwa ntima z'abacurana babona agacigata mu bacumukuruze zabacamurora bazataha nguhamwohereje kumubwira bari bagenda tanudabaye ngenzi datana bo yatoye n'ubaraturora abasobanatsi muri cyaharaka araganje bageze kuguru ngezirenge ziburwo ubwo yimuye urwangwa bw'imikuruku urukunda riringa ririgizweho sarakara ubwo bose bamaze gushyira umukono kuri iyi nyandiko y'isozwa ubu noneho postirateur agiye gufunga isanduka ashyiramo ziriya mpapuro zose bamaze gusinya maze aze gutumira karidinale ndavuga postirateur igihe yaraba amaze nawe gushyiraho ubujeni karidinali atere kashe mu bujeni icyo gihe nabwo korali
iraba idufasha mu ndirimbo iboneye.
mwabibonye positiratori ari gutwika ubujeni, buriya ni nka bwa bundi Nowa yakoresheje ku nkuge kugira ngo hatazinjiramo amazi mu gihe cy'umwuzure. Karidinali rero akaba agiye gutera kashe muri ubwo bujeni kugira ngo ziriya nyandiko zizagera i Roma, babone ko nta wigeze afungura ngo agire icyo yongeramo se cyangwa se ngo akuremo mu buhamya bwatanzwe. Nyuma yaho namara gutera kashe, abagize urukiko mwabonye ko basubiye mu myanya yabo, na positirateri kimwe n'uwamufashaga wari wasigaye nabo barasubira mu myanya yabo, ndetse na nyiricyubahiro karidinali nawe asubire mu mwanya. Nyuma yaho rero kashe amaze kuyitera, bihe amashyi n'impundu. Bagiye gusubira rero mu myanya yabo. Muri aka kanya tugiye gukurikirana ubutumwa bugufi. Turabanza dukurikire ijambo rya perezida w'inama y'abepiskopi gatolika mu Rwanda, nyiricyubahiro Musenyeri Filipo Rukamba. Nasoza ijambo rye turakurikirana ijambo ry'uhagarariye umuyobozi wa kominote ya Emmanuel ku isi, akaba anamuhagarariye muri ibi birori ndetse no mu gusoza iri perereza. Nyuma yaho haravugwa isengesho ryo gusaba gushyirwa mu bahire kw'abagaragu b'Imana Sipiriyani na Daforoza Rugamba kimwe n'abana bapfanye. Nyiricyubahiro Musenyeri perezida w'inama y'abepiskopi, mwazamuka kutugezaho ubutumwa bwanyu. Nyiricyubahiro Anoni Karidinali Kambanda Archiepiskopi wa Kigali, bepiskopi mwese muri hano, basaserdoti biyeguriye Imana, bakristo bavandimwe, imihango twabonye muri uyu mugoroba kuri benshi ndakeka kuri twese aribwo bwa mbere tuyibonye, kuko ari ikintu gikomeye kibaye ubwa mbere muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Twese tuzi yuko Imana iduhamagarira ubutagatifu. Twese tugerageza uko dushoboye kugenda tubuganaho. Hari n'abantu rero bihuta cyane cyane banyuze mu byago bikomeye nk'umuryango wa Sipiriyani Rugamba, bakatwereka ubwo butagatifu icyo ari cyo, icyo buvuga. Ubutagatifu si ikindi, ni ugukunda. Gukunda Imana n'umutima wacu wose, tugakunda na bagenzi bacu, kugeza aho dushobora kubitangira uko Yezu Kristu yatwitangiye. Ni nako kwemera kwacu, uko Pawulo Mutagatifu abivuga, twemeye urukundo, twemeye ko Imana ikunda, twemeye ko natwe turi muri iyo nzira y'urukundo. Mbere na mbere turashimira Imana. Imana niyo ntagatifu, niyo ifite ubutagatifu bwuzuye. Twebwe twese ubutagatifu bwacu buba bucagase, ariko Imana yaduhaye Yezu Kristu kugira ngo atugire bashya, atugire beza mu mutima, binyuze mu maraso ye, adukize rero icyaha. Uko Pawulo Mutagatifu rero yandikiye Abaromani, Yezu Kristu yaritanze kugira ngo icyaha gitsindwe
kugira ngo avaneho icyaha, kugira ngo icyaha kitazongera kudutwara umutima ukundi, kuko wa wundi wapfuye ari umutagatifu kandi akaba yarigijeyo icyaha cyose, yarakipakuruye. Ibindi hari ibintu by'ibimenyetso bikomeye uyu munsi utwereka. Ubwo butagatifu duhabwa n'Imana n'ubutagatifu dufite na hano iwacu. Turi abana, turi abuzukuru b'abatagatifu. Imana muri Yezu Kristu, mu Bukristu yaduhaye, iduha izo mbaraga zo kuba abatagatifu. Ubutagatifu rero tubona uyu munsi ni bwa bundi bw'iwacu. Cyprien Rugamba ni umukristu w'umunyarwanda, mwene kanaka na nyirakanaka, bahoze baririmba indirimbo ze tuzi, dushobora kuvuga tuti iwabo ni hariya. Muri mwe wenda hariho abo bagira icyo bapfana. N'uw'iwacu rero Dafroza nawe nuko, n'uw'iwacu, akomoka mu muryango w'Abanyarwanda, ku buryo ubutagatifu bwabo ni ubutagatifu bw'Abanyarwanda, mu muco w'Abanyarwanda, mu bwiza bwabo, mu mutima muzima w'abagore b'Abanyarwanda, w'abantu bose, mu mutima muzima w'abagabo, mu mutima muzima w'umunyarwanda wese muzima. Ni ubutagatifu bw'iwacu. Ngo butagatifu bw'iwacu ntitubugumana, tubwereka n'abandi. Ntabwo byari byarangira, niyo mpamvu Kardinali yatubwiye ko tugomba gukomeza gusenga. Ariko uyu munsi harangiye ikintu gikomeye, ko iwacu habaye urukiko rwerekana ubutagatifu bwa Dafroza na Cyprien n'abo bana, kw'iwacu mu Rwanda, mu muco wacu. Ubu noneho tuzi ko dufite abatagatifu dushobora kwereka abandi binyuze mu rukiko ku buryo bwa Kiliziya y'isi yose. Ni ikintu gikomeye rero, ni ikintu gikomeye cyerekana yuko ubundi bavugaga abatagatifu umumaritiri wo mu kinyejana cya 4, wenda wanditse ibitabo wo mu kinyejana cya 15. Ubu noneho tuzajya tuvuga ubumaritiri bwa Cyprien na Dafroza Rugamba n'abana babo. Kiliziya igomba kubanza kubyemera, birumvikana. Ariko ibi bakoze biratwereka yuko bishoboka ko turi muri iyo nzira. Ikindi na Kardinali yakivuze n'ubutagatifu bw'umuryango, umugabo, umugore, abana, bamwe bagira abandi abatagatifu. Ubutagatifu bw'umugore bugatagatifuza umugabo, ubutagatifu bw'umugabo bugatagatifuza umugore, ubutagatifu bwabo bugatagatifuza abana babyaye, ku buryo bashobora no guha ubuzima bwabo Imana basenga. Kugira ngo nabatindira, nagira ngo ndangirize ku kindi batubwiye. Aba bantu babaye abatagatifu mu gihe cy'icuraburindi rikomeye mu Rwanda, ubwicanyi bukomeye, abantu batazi aho bagana. Cya gishashi rero, kwa kwemera kubaho na cya gihe ibintu biba bisa n'ibitabaho nyine, abantu bapfuye, turi mu ijoro ry'icuraburindi. Nibyo twaririmbye, nagira ngo ndangirizeho mbabusaba nanone kubiririmba. Murumve twana twanjye n'abarazurukundo,
urarugira intego isahura hose ntihagire ikibakanga. Aba bantu baranatwigisha natwe ubwacu kumenya kubabarira, kumenya niba twaragize ibyago ibyo ari byo byose, haba muri biriya bihe haba no mu bindi bihe, kumenya kurenga ku byago abantu bagira, ibyago tugira, kumenya gushimira Imana mu bihe byose kuko Imana ihora itsinda. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Maintenant, nous allons suivre le mot du délégué du modérateur, représentant de l'acteur de la cause, Monsieur Jean-Luc. Éminence, Excellence, chers pères, chers frères et sœurs, au nom de la communauté de l'Emmanuel, acteur de la cause de béatification des serviteurs de Dieu Rugamba, je voudrais vous remercier d'avoir porté à bon port cette enquête diocésaine. Merci, Éminence, pour votre sollicitude, pour cette cause et votre soutien qui ne nous a jamais manqué. Merci à vous aussi, les évêques du Rwanda, qui avaient soutenu cette cause et avaient même, pour certains, été des témoins entendus par l'enquête diocésaine. Évidemment, je remercie particulièrement Monseigneur Thaddée, qui est parmi nous et qui a ouvert la cause en 2015. Sans lui, nous ne serions pas ici aujourd'hui. Merci à vous, les membres du tribunal, l'abbé Jean Bosco, l'abbé Martin, mesdames Edith et Donatilla, qui ont fait un travail exceptionnel en ne ménageant ni leur temps ni leur force pour le bien de la cause. Merci enfin à notre postulateur Valdéry, dont l'expérience a été un élément essentiel pour la conduite de l'enquête, et à notre vice-postulateur François Xavier, qui a fait un travail de coordination de l'ensemble du processus. Et pour terminer, je voudrais m'adresser à vous, chers frères et sœurs. Avec la clôture de l'enquête, commence votre travail à vous. Si nous voulons que Cyprien, Daphrose et les enfants morts avec eux soient béatifiés un jour par l'Église, nous devons les prier, leur confier nos intentions, demander leur intercession. Et si vous recevez des grâces par leur intercession, faites-le savoir. C'est important pour la béatification d'avoir ces signes que les serviteurs de Dieu sont actifs au ciel. Merci à vous tous. Murakoze cyane. Ati nyiricyubahiro karidinali b'episkopi basaseredoti namwe inshuti bavandimwe, mu izina rya kominote ya Emmanuel yasabye ishyirwa mu bahire ry'abagaragu b'Imana Cyprien na Daphrose n'abana bapfanye nabo, mbashimiye ko musoje neza iri perereza ku rwego rwa diyoseze. Nyiricyubahiro tubashimiye ubwitange no kuba mutarahwemye gushyigikira iki gikorwa. Namwe b'episkopi b'u Rwanda tubashimiye uburyo mwashyigikiye, ndetse bamwe muri mwe mukaba batangabuhamya mu iperereza rya diyoseze. Ariko by'umwihariko ndashimira nyiricyubahiro Musenyeri Tadeyo wafunguye imirimo mu mwaka w'2015
kandi akaba yifatanije natwe. Ati iyo tutamugira ntituba turi ahangaha gutya. Namwe mugize urukiko Padiri Jean Bosco, Padiri Martin, namwe Edith na Donatira, mwitanze mutiziganya ngo uyu murimo ugere aho ugeze. Byimperuka ndagushimira wowe Warderi kuko ubunararibonye bwawe bwabaye ngombwa cyane muri uyu murimo, ndetse nawe François Ngarambe wabaye umuhuzabikorwa. Ati bavandimwe mwese rero, iki gikorwa dusoje mu by'ukuri gitangije umurimo wanyu, kuko niba dushaka ko umunsi umwe aba bazashyirwa na Kiliziya mu bahire, tugomba kubiyambaza tukabatura ibituri ku mutima. Niba mushaka kuronka ingabire mubisunze, mubitumenyeshe, kuko ibyo ari ingenzi cyane kugira ngo haboneke ibimenyetso koko no mu ijuru bashishikaye. Ati murakoze. Mbere y'umugisha rero, nyiricyubahiro Kardinali agiye kuvuga hamwe natwe isengesho ryo gusaba ishyirwa mu bahire kuri abangaba baduteranyije hano uyu munsi. Turahaguruka. ndagira ngo mbanze bashimire cyane. Bwana Jarike yabashimiye, nanjye nakongeraho ishimo ryanjye, cyane cyane abakristu mwagiye mwumva ubuhamya bukwiye kujya hanze. Ijwi ry'abantu niryo jwi ry'Imana. Vox Populi, Vox Dei, ubutagatifu ni uko nguko bugerwaho. Ndabashimira rero, kandi nkanashimira nyiricyubahiro Musenyeri Tadeyo uri mu kiruhuko cy'izabukuru. Iyi ntambwe ikomeye nk'uko babivuze, ntabwo nabigarukaho. Ndagira ngo kandi nshimire cyane Bwana Warderi, ni umuhanga muri ibi bintu. Uriya mutwaro w'impapuro w'amapaje 3,000, murumva umurimo urimo yakoze, kandi nshimira mwese abafatanyije nawe. Nkashimira abepiskopi baje kugira ngo twifatanye, Kiliziya y'u Rwanda, abepiskopi bose turi kumwe nk'uko twanatangiranye uru rugendo. Nkagira ngo rero dutangire nk'uko babibabwiye, dutangire dusenga isengesho Nyagasani kugira ngo adufashe aba bagaragu b'Imana bakomeze bashyirwe mu rwego rw'abahire. Turavugira hamwe isengesho benshi murarifite, isengesho ryo gusaba gushyirwa mu bahire kwa Sipiriyani na Daforoza Rugamba n'abana bapfanye. Dawe nyir'ubutagatifu, turagusaba gushyirwa mu bahire kw'abagaragu b'Imana Sipiriyani na Daforoza Rugamba n'abana bapfanye. Twisunze isengesho ryabo, duhe guhorana nkabo umutima ugurumana urukundo rwawe, ishyaka rihoraho ryo gushengerera no kugirira impuhwe abababara bose. Dufashe kwitanga tutizigama, tubigirira iyamamazabutumwa mu miryango no mu bakene. Kunze ubumwe na Sipiriyani na Daforoza Rugamba, tukuragije by'umwihariko abashakanye bahura n'ingorane mu bana wabo, ndetse n'abantu bananirwa kubabarira ababagiriye nabi. Kandi turagusaba kutugira natwe ubwacu intumwa z'amahoro. Kunze ubumwe n'abana bapfanye,
turasabira abato bose cyane cyane abana bazira gufatwa nabi no guhohoterwa, twisunze isengesho ry'abo bagaragu b'Imana, dutinyutse kugusaba niba ariko gushaka kwawe. Nyagasani, tugabire amahoro kandi duhe inema, tugusabanye ukwemera. Amen. Abepiskopi baraza imbere, dufatanye gutanga umugisha usoza. Nyagasani Yezu n'abane na amen. Nyagasani Mana w'ishema n'ibyishimo by'abatagatifu, nabahe umugisha udakama we mukesha guhimbaza umunsi mukuru w'abatagatifu. Kugira ngo nimumara gukira ibyago by'iki gihe mufashijwe n'amasengesho yabo kandi mumurikiwe n'urugero rw'imibereho yabo, mure mushishikariye gukorera Imana no gufasha bagenzi banyu. Amen. Nuko hamwe n'abatagatifu muzashobore gutunga ibyishimo by'ijuru, aho Kiliziya ntagatifu yishimiye kubona abana bayo basangira amahoro y'iteka nawe bahire. Ushobora byose n'abaha umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nimujyana amahoro ya Kristu. Umutambagiro ugiye gusubira aho watangiriye muri sale. Turaba turetse gusohoka kugira ngo tworohereze abakorerabushake, maze n'igihe tugeze hanze turirinda kuramukanya, dore ko tukiri mu gihe cyo kwirinda, kugira ngo ikibuga cya paruwasi hatagira uhahanirwa na polisi kandi ari kwa padiri.
agize ibintu azabagura